Gatatu. Reba uriya mugore, uramuzi? Egera hano, reba, ni wowe ndi kubwira. Ah, ndimo Unama. ndareba neza. Unama neza. Uyu mugore uramuzi? Umugore ndamuzi, dusanzwe tuziranye bisanzwe. Uramuzi? Eh. Uyu mugore uramuzi? Dusanzwe tuziranye bisanzwe. Uyu mugore uramuzi? Ndamuzi, dusanzwe tuziranye. None se kuzirana ni uku? Ha? Uyu ndaga ari indaya yawe, ndamwajyamanye. Uyu we wamubonye? Reba, uri kumureba? Muga. Reba. Aho bigeze rero. Ibi ni ibikubaha. Aho bigeze. Cyakoze mana wa mugabo we. Ringanira nayo, okay. Waba warazengurutse amahanga wifuza bikanga, nyamuneka bene data, ntago mukeneye kujya ahandi hantu ngo babahende. Mugane umuvuzi gakondo uvura bigakunda, avura inyatsi, ababuze abagabo, ingo zidasobanutse, ukunda ntabwo ukunda, muze abahuze, bizinesi byaranze, muze abigorore, baguterereje ihembe, vayo aritumure. Abafitiye imiti ivura indwara zikurikira: umuti w'amavangingo ku badamu, gutera akabariro, gukuza igitsina, kwikinisha. Tuvura uburemba, ubugumba, tuvura amarozi, amategano, amahuherano, amaryano. Dutanga umuti utuma uhurwa inzoga n'itabi. Si n'ibyo gusa, tubafitiye imiti ivura amibe, diyabete, kanseri. Tuvura indwara z'uruhu, izo mu nda, iz'ubuhumekero. Akarusho, ku gitsina gore tubafitiye umuti wo guca imyeyo. Umuti w'ubucuruzi, umuti w'urukundo, umuti ugaruye ibyibwe. Dutanga uruhereko, umuti wo gutera akabariro ku bagabo. Tubafitiye umuti ukuza igitsina. Dutanga umuti ugahurwa kwikinisha. Tubafitiye umuti utuma uhurwa itabi n'inzoga. Tubafitiye umuti usiga ku gitsina kikaba kinini. Twatanze poromosiyo ku mafaranga 5000 by'isuzumiro, ugacyura n'umuti. Nimero zacu: 0793579593.